Ndetse sisiteme kwivugaho ubonerwa cyangwa kwisanzura ikintu gishobora kuba cyashe kuko imusoro no kuvuga umukuru w'igihugu kuvuga FPR RPF kuvuga sisiteme y'igihugu wajya n'izi guhera no mu mashuri guhera no muri civil society guhera no muri politiki guhera n'iki kandi niyo niyo moteri y'igihugu nicyo kintu kiba kiri mu gihugu ikintu gishobora kuba gikuta ubona gisa nk'aho bahise bareba bagasubira inyuma hari icyizere cyo kuko ikintu mbaga gitanga amakuru cyane niba umuyobozi runaka niba ikintu runaka niba ubagejeje amafaranga inyungu ntabwo yatangazwa ikiboya oya utegereje ko baza kubaza kutubwira iki ngiki uraza kugira umuco cyane iki gikuta gishobora kuba ku buryo warushaho kwisanzura akenshi mu ishuri njye ndiga ariko nganira n'abandi bize nk'abantu biga cyane cyane mu mashuri y'itangazamakuru ari usanga kenshi haba n'amadepa kubera ko bifite abagore na politike cyangwa abiga amategeko rimwe na rimwe usanga abarimu batwigisha birinda cyane cyangwa bigisha birinda cyane ukomoza kuri sosiyete nyarwanda cyangwa kuri politike nyarwanda haba ku rwego rwo rwose ugasanga ningera abanyeshuri bashaka kumva kubera ko iyo uri bwo kwiga amategeko uriga cyane cyane mu rwanda kandi usanga igihe bishingiye ku byo wabonye kuri mu rwanda usanga abarimu bagira ikintu cyo guhunga kwigezera cyangwa ku ngero zo mu rwanda kugira ngo zisesengure ugasanga nk'umwarimu urimo kwigisha usanga urugero umubajije abijyana muri burundu akajya kwegera politiki y'i burundi akigira kuri mu rwanda iki ntacyo gishobora kuba giteza n'ikibazo kugira ngo abanyeshuri bumve neza mu by'ukuri murakoze murakoze kugira ngo akantu kitababwiye ariko kandi k'ingenzi nuko iki kiganiro kirimo gutambuka ku maradiyo atandukanye harimo radiyo isango sitari harimo radiyo inkuru n'umutima hanyuma vuye bose ba afurika ndetse na radiyo izuba kugira ngo na radiyo kontakiti na radiyo kontakiti na radiyo kontakiti cyari ikintu cy'ingenzi kugira ngo tubone ubundi kubashima kuba twahuje umurongo reka duhere hariya hanyuma tukaba cyangwa mpera byansi ariko ngira ngo no guciye mu ijambo uhinye imbere udasigaye no gusa ku ijambo imbere hanyuma tugenda mu ijambo murakoze iyo udasigaye nifasha kureba ndimo ari gutsinda ufite ibibazo bibiri icya mbere cyose ni ufite akamuba hari ikintu waba ufite dukurikije ari mu cyerekezo dufite itangazamakuru ritavugira igihugu ufite korone kose tujya tubona ibyo wandika rimwe na rimwe bakabona ku materi menshi cyane uri umwe mu bavugira igihugu ariko wenda ndacyaga abakora iyo itangazamakuru n'umwarimu muri kaminuza tubona rimwe na rimwe iyo habaye ibibazo runaka uburyo social media abantu bazikoresha tukabona n'amahanga yahagutse cyane iki kintu rero sinzi uburyo uzakugeza cyangwa kidufasha kukitwumvisha yaba itangazamakuru riri hasi kuko hasi uri gukenera cyane cyangwa yaba ari ubushake bwa politiki y'ubwenge bushobora kuba budaha umwanya ibyo itangazamakuru ikindi ndakibaza ko nzareka inama zo hagati mu rwanda rero gusanga nta soko rya politiki rihari dufite ikibazo cyo kubona hari ikintu kimeze nk'igikuta cyubakitse dufite sisiteme kwivugaho ubonerwa cyangwa kwisanzura ikintu gishobora kuba cyashe kuko imusoro no kuvuga umukuru w'igihugu kuvuga FPR RPF kuvuga sisiteme y'igihugu wajya n'izi guhera no mu mashuri guhera no muri civil society guhera no muri politiki guhera n'iki kandi niyo niyo moteri y'igihugu nicyo kintu kiba kiri mu gihugu ikintu gishobora kuba gikuta ubona gisa nk'aho bahise bareba bagasubira inyuma hari icyizere cyo kuko ikintu mbaga gitanga amakuru cyane niba umuyobozi runaka niba ikintu runaka niba ubagejeje amafaranga inyungu ntabwo yatangazwa ikiboya oya utegereje ko baza kubaza kutubwira iki ngiki uraza kugira umuco cyane iki gikuta gishobora kuba ku buryo warushaho kwisanzura twafata na miyansi tugafata abantu batatu hariya babisubize andi tukabyanga sibiriza yego murakoze nitwa miyansi saba beka n'abakuru b'iteka ikibazo cyane ntibanza gutanga verification icyo mugenzi wacu yari yavuze cyangwa se yasanze ashaka amakuru y'ingengabihe banyafurinesi ukora inkuru ukagurisha mu itangazamakuru bitandukanye ibyo byinshi umunsi hanyuma ndaza gutanga verification ku cya mugenzi wanjye yavuze cyo kuba abanyamakuru bafite serivisi zashinzwe kubera jenoside yakorewe abatutsi mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane agira ngo tubyumve kimwe ko muri iki gihugu nta rwego na rumwe uhereye kuri perezidanse kugera ku mudugudu utagize uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi ariko uburyo bagize impakiti
cyagiye kigira impact ku batanduka ari itangaza makuru ryagize impact irenze izo nzego zindi kuko byo mama wanjye yari umucika cumu mu gihe yari ahari ariko yambwiye ko n'umuntu umutenda yari umusirikare ariko aya masaha ngo turebe abasirikare bose muri iyo ndorerwamo so aya masaha jenoside yabaye ifite ukwezi kumwe ubungubu ni umunyamakuru ushobora gukora imodoka ikintu cya serivisi zashyizwe impamvu nshyizemo ni uko hari politiki wiwe kugira ngo nshyizemo kandi nagenda kimwe itangazamakuru ushatse kuvuga ko politiki ubishatse kuvuga ko kuba abanyamakuru bari bafite serivisi nshyizemo biterwa n'ubushake bwa politiki cyangwa se bashobora kuba biterwa n'ubushake bwa politiki ndabona nk'urugero kuko tubivugira kuri fagitsi iyo tugeze mu cyumweru cyo kwibuka jenoside yakorewe abatutsi iyo bagiye wenda nko kuvuga bashobora gutegura umunsi wahariwe itangazamakuru gusa nta munsi wahariwe polisi ikora jenoside cyangwa se igisirikare gihari nawe mu myaka makumyabiri n'itanu twibukiyemo kubitegura byonyine ni ugutuma umunyamakuru ahora azirikana ko afite ikibazo kandi akawutabwite nagihe na kimwe izigera ikorwa ntabwo na kimwe tuzigera dutuma abashinzwe kuderivaringa abaturage baba akawuti ariko mu bigo byabo byinshi hari polisi iribuka hari abasirikare baribuka hari amashyamba amakoperative aribuka ahubwo nyine ntibyaba biterwa ahubwo baribuka kubera ko ari umunsi w'itangazamakuru turi n'abanyamakuru ahubwo turi mediyatiza abantu benshi bakumva ko ibyo bibonye none ntabwo twe turi mediyatiza usanga no kuri porogaramu ya seneje ntabwo uzasanga aho amakoperative yibuka babitegura ukwabo kubera ko buri muntu aba afite natwe dufite abanyamakuru bishwe muri jenoside twibuka ariko noneho kuba byaraduhariwe ku ruhande icyo gihita ko rimwe na rimwe ari ikintu badushye it's like a transfer the anger idukurikira byasi gufasha gato wenda ntekereza ko muri uko gutegura ntabwo bavuga ngo itangazamakuru kwari aho bavuga inzego zitandukanye kubera muri gahunda yo kwibuka ku buryo urwego runaka birashoboka ko niko ngiye kubitekereza cyangwa se wenda kubana kuri ibi bitekerezo birashoboka ko urwego runaka rw'abahinzi b'ikawa rw'abapolisi wabuze ubuti inzego nyinshi zose zagize zigira uruhare ahubwo niho nashaka kugira ngo ubaze ese nitwabaho wenda kubera ko wenda twebwe turi n'itangazamakuru turi mediyatiza ahubwo tukumva ko atwebwe ariko ntabwo twita kuri mediyatiza wenda n'abandi baza kwitanga ibitekerezo uko babyumva ariko njye kubera ko biva hejuru hari umunsi wahariwe itangazamakuru kandi nawe wahariwe polisi cyangwa se wahariwe abandi bose bibuka muri iyo minsi ijana ariko bigerageza kuri njyewe iyo miliyoni yanjye kandi agahita yitwa dutumanya miliyoni mbona ari uburyo bwo gutuma duhora twisensaringa mu byo dukora kandi n'itangazamakuru ntabwo dukwiriye guhora twisensaringa kubera ko dukwiriye kugaragaza ibitagenda buri musoro wenda tuvuye kuri iyo ngingo ushobora kugaruka ku kibazo cya Mugisha aho yavuze amasegonda makeya Mugisha yagarutse ku kintu cyo kuvuga ko itangazamakuru we yabona icyerekezo cyacyo kugeza ubu ushobora kuvuga ko nubwo abaje guhoza statisitike akakubwira ngo turi kugenda ku rwego rw'igihugu gishobora kubona ko turimo w'icumi ku ijana kandi na none ishoboka nta rugero ruri hejuru cyane sinzi impamvu kubera ko niba hari umunyamakuru bafite ibyo urugero ejo bundi nta munyamakuru wafunzwe ari gusimbuka ko atari umunyamakuru kubera ikarita niyo perezida kandi dusanzwe tumuzi kandi umunyamakuru kuri njye binyereka ko umunyamakuru ni ugutunga ikarita umunyamakuru ni ugukora umwuga bihita bigaragariza ko wowe wakora umwuga ufite ibyangombwa arababa bafite ibyangombwa by'itangazamakuru bakorera badafite ibyangombwa barahari kandi ni benshi ubereye no mu itangazamakuru ntabwo bitegetswe ntabwo byakabaye itegeko ko umunyamakuru kuba adafite ikarita byamubuza kuba umunyamakuru kubera ko dufite na international media regulatory body ku rwego rw'isi kandi ushobora gusanga egisitifu wacu utagira ikarita yawe kuri wowe bivuze ko international na gahunda y'umunyamakuru kuri wowe uravuga uti kuba nawe umunyamakuru ntabwo ugombera ko ugomba kugira ikarita ya egisitifu genda yifite kubera ko azi ko bazanyihangana baramutse bamufashe neza ariko kandi utabitunze ndikeza we n'icyo kibazo ahura n'icyo kibazo ariko ntibimubuza kuba umunyamakuru reka duhamane ijambo ariko mbere tubabwire ijambo reka umunsi ugeze wowe urabona kugira ngo urinde televiziyo ya interineti urebe igitekerezo makumyabiri uravuga itangazamakuru kiri ku icumi ku ijana itangazamakuru n'inyangamura n'amakuru ni iki cyakubwira ko itangazamakuru kigira uruhare mu byerekezo
expédition vers 35, expédition vers 50. Mu buryo bw'idirivu akenera politiko wiwe hari n'ikindi politiko wiwe ushavuye politiko wiwe ubutegetsi bugomba kugenda bwitangaza muri itera imbere hanyuma mu buryo buri nka generali urareba bari bayamaze ubatwere kigali yose ukabona igihugu gitera imbere mu buryo umuntu yari agiheye inyuma niba umuntu wabaye gusite batoze abaturage bari hasi hariya baragoze barakinnye barakinnye ku buryo umuturage amurara batanga n'ibyo kurya ibigori ku biro ku mirenge mu turere dutandukanye abaturage bakaburaraaho ahubwo twebwe nubwo twe dushobora no kugerageza tukanabivuga macuwe nawe hari umuturage uri hariya hasi ubura navuge ariko mu mibare Kore Arrivaido TV na Mahambani News. Na amasegonda make nagira ngo tutaza kumva ibintu nabi hano harimo kuvugwa self-censorship. Three censoring. Self-censorship iri positive. Ni umutimanama, ni wa mutimanama w'umunyamakuru. Bitava mu byo yize, bitava hehe, ariko bya bindi bivuga ngo nk'umunyarwanda iyi nkuru ngiye kuvuga cyangwa ngiye kwandika iramariki self-censorship ni nziza ariko ikitari cyiza barimo kuvuga ariko bakabura uko bavuga biriya byateye kuba umunyamakuru agira ipfunwe self-censorship no kugira culpabilite uwo uri kupabure navuga ngo wakabyara mwe bakongera bakavuga ko itangazamakuru tugiye kunyeganyeza cyangwa se tugiye gukoma rutende ngira ngo niyo culpabilite ni ubwo umuntu ari kupagura avuga ngo twaragowe nyamuna bitagenda bite ariko self-censorship yo ni nziza ariko nashaka kuvuga ko ahubwo icyo bashaka kuvuga ari ugukora bipfunwe byo kuvuga ngo itangazamakuru ryakoze rirya nanjye reka ngende kubwirako ipfunwe ry'itangazamakuru yego ipfunwe ry'abanyamakuru yego byaba ryaragize impakteye cyangwa se yagize izihe ngaruka mu gushyira mu bikorwa icyerekezo ipfunwe ry'itangazamakuru ritandukanye na self-censorship rituma umuntu atarenga nariye kuvuga ngo kurenga umurongo kuko kurenga umurongo nabyo si byiza bituma umunyamakuru atajya deep atajya mu mizi y'ibitekerezo ashaka kugeza ku bantu akavuga ati reka ntajya mu mizi reka nkubwire nkubwire nk'ibi byasi yahoze avuga akavuga ati ushobora kureba ama etaje abengerana ushobora kubona imihanda ya kaburimbo n'aho twicara urabona ko ari heza noneho wenda bishobora kugukubita igitambaro mu maso ukavuga uti abantu bateye imbere ariko ukibagiza hahandi mu mibyuka iwacu aho tuvuka aho wa muntu arara mu cyumba cya metero kare imwe aho ushobora kurambya ukaba wa impyisi nuko zipakibaho ziba aho zikwiriye kuba ariko impyisi ikaba yagutwara ikirenge ukiyibagiza ko ibyo bintu biriho n'ibindi n'ibindi none umunyamakuru akirinda gusesa icyo bita gusesa ngo agere hasi cyane agere mu mizi y'ikibazo agahora yikanga akavuga ati reka ntavuganya bikagenda bityo kandi nzi ko ntambaye wa mwambaro w'uko itangazamakuru ari byo byashoye uzi ko n'abantu batinyuka bakavuga ngo itangazamakuru neza bakabihamya ngo itangazamakuru ni byo byashoye iki gihugu aho cyabaye muri 1994 bakibagiza urundi ruhare rw'izindi nzego ku buryo abantu bashobora rwose no kudutera amabuye bakumva ko itangazamakuru ryabaye rwamwa ari byo ruhamwa rwa jenoside yakorewe abatutsi izindi nzego bakazirengagiza ukabona tubaye cya kindi bita buke bise ariko atari utarafata gutarageza ku bitutambuye
urumva icyemezo cyo 2020 byarangiye amezi ni make yasigaye ibirarangiye ariko biri hafi hafi niyo mpamvu nishyigara kirimo urabona iki cyabyokora noneho turebe yose 2025 ukabona aya makosa yakorwa n'iki kujya gutanga ubusabe bw'umusemburo kugira ngo ibyerekezo by'igihugu byo ako biki buriya rero buriya uwako mu nsyo yakoma n'ingasire reka tukwiye gufata agapira ngo tukarenze tugatera inzego z'igihugu dukwiye kubanza gukubura natwe ku muharuro wacu hari umuhanga wavuze ngo buri muntu wese akubuye imbere y'inzu ye imiharuro yose yaba myiza imigenderano igatungana natwe sinshatse kuvuga ko turi shyashya ariko ikindi kibazo kirajya kwa ba Dr. Kayumba bariya bariya bagabo njye ahubwo nagira n'ipfunwe ndamutse ndi mwarimu narageza nkavuga ko nigisha abana batazi kwandika ibaruwa ahubwo icyo nicyo ni ikintu gikomeye njye navuga ko ahubwo dukwiye kwireba mu itangazamakuru ariko na ya leta yacu wa mubyeyi wacu ndatekereza ko kuvuga ko leta ari umubyeyi kuko ni nabyo kuko iratugendera hari ubwo ikomamo ibitekerezo ariko iratugendera ariko na rwa rwego rw'uburezi twigeze kuvuga rukarera abana muri bwa buryo umwana ashobora guhaguruka mu gutanga ibitekerezo akumva ko gutanga ibitekerezo atari ukuba abaturage bacu bakunda kuvuga ngo kumenja akumva ko gutanga igitekerezo cyangwa se kugira icyo avuga cyangwa umusanzu ku gihugu byaba na bindi avuze amahomvu akagororwa neza akumva ko gutanga igitekerezo atari sakiye ntekereza ko mu burezi harimo uwo muti ushobora gutuma kurera abantu kurera itangazamakuru rishobora kuba umusemburo w'ibyiza mu myaka itatu urakoze cyane ntagira ngo uzabice bishyirwe ese urubanza rwo twarangije ngo ndagomba kuba nyuma wenda ese twabanza bagakora komenti kuri ibi ngibi hanyuma tukabona ikintu kimwe kitagize kugera kuri Kayumba aheruka kubigisha kwigisha umwana kwigisha umwana igikomoro ni ikibazo gikomeye wakoze no kuvuga yuko rwose kuba wigisha abana batazi no kwandika ibaruwa ubwo se bakora bate icyogajoro ntubwo ko ari ikiriya ari ikibazo gikomeye ndibaza yuko ikibazo cy'uburezi kirakomeye cyane ndagishyira mu buryo butatu nacyumvise hano akira foto ni france uwigisha n'uwigishwa aha nakumvise yagikomojeho birashoboka yuko uwigisha nawe ashobora kuba akenewe kwigishwa so ndashaka kuvugamo rero ibintu bitatu bijyanye n'ikibazo cy'uburezi hano mu rwanda icya mbere turagikura muri vision 2020 iravuga ngo irashaka u Rwanda rwiyemeje ko rushaka kugira ikonome ishingiye ku bumenyi umwarimu ahemba angahe umwarimu ahembwa angahe na injiniya ahembwa angahe na porofesa ahembwa angahe ushobora kuvuga ute kushaka kubaka ikonome ishingiye ku bumenyi hanyuma mwarimu akabona gusenya ushobora kuvuga ute ko ushaka kwikubaka ikonomi ishingiye ku bumenyi porofesa ntabwo mvuga ba bandi bo mu gifaransa bavuga ngo uwigisha wese ni porofesa ndavuga titire umuntu wamaze imyaka 26 kugira ngo abe porofesa ukamuhemba makeya kurusha umuntu ukora muri reveni urumva se umuhanga azajya umuhanga azaguma kuri kaminuza yigishe abone miliyoni imwe cyangwa azajya muri yura bamuhe miliyoni eshatu icyo ni ikintu kimwe kijyanye na ushobo uburezi bwa karite niba ubushaka niba u Rwanda rugushaka rugomba hagomba kuba ikiguzi cya kabiri kuri kaminuza njyewe nigisha mu ishuri ry'itangazamakuru no muri ibiro by'umutekano na sekirite n'iterambere ntabwo twigisha icyongereza ntabwo twigisha kwandika amabaruwa ugiye kubaza nk'abana mu rugero
abantu benshi bafite amafaranga bajyana babo abana babo muri prive uzagenda ubaza abana biga kuri la colonne cyangwa hano Kigali Paris Green Hills urebe umwana urangije imene umwaka wa mbere wa primaire na azi kwandika ibaruwa abana barangiza nka Green Hills umwana urangije umwana wa umwaka wa gatandatu yandika ese jejezimakira nkareba nkagereranya n'iz'abana bize mu yandi mashuri yo hasi icyo gituma abanyarwanda bavuga umwana apfira rero ntabwo ushobora kuvuga ngo ugiye wigisha muri kaminuza umwana se urangije primaire ashaka icyongereza cyangwa igifaransa cyangwa ikinyarwanda ubwo azajya kuri kaminuza agakora iki zo baduha imbuto zipfubye nizo ziza kuri kaminuza niyo kandi n'aba bana biga muri amashuri meza muri prive uzabarebe ntabwo baza kuri kaminuza zabo bakiburayi n'amesha abakene bakajya hiriya muzabirebe niko twabasicya gatatu ni ikijyanye n'uburezi amin education kuko na mugisha yabivuze ngo hari n'abajya babivuga ikibazo cy'itangazamakuru ntabwo ari ikibazo giterwa n'ubwo burezi bakwiye abanyamakuru jewe nzi natangiye kumenya muri 96 hariho abanyamakuru b'abahanga benshi ugiye kureba nabo mu itangazamakuru urebe ni time urebye arabiye abahanga barahari ahubwo ikibazo ni iyo umuha ni kumugumisha mu itangazamakuru umuhanga hano ni ibitangazamakuru bingahe bishobora kubona umunyeshuri w'umuhanga agiyemo hanyuma rigashobora no kutuma kubera icyo bamuha akagumamo ni bangahe abenshi b'abahanga agiye kuri televiziyo even arabiye kandi arabiye nicyo gitangazamakuru mu rwanda nibura cyishyura buri kwezi kandi nibura amafaranga afite ariko na arabiye ntifite ubushobozi bw'amafaranga kugumana amahanga ibyo ngibyo nabitangira n'ibimenyo kuko rimwe na rimwe hari aho bagumana kubera yuko bafashe telefoni bakakubata ariko wambabariye uriya mwikuraha utuma inkunga so ikibazo rero cya midiya kandi midiya ni konte ntabwo ari ibitangazamakuru binga ni konte abantu bayikora ni abantu bayikora ahanini bashoboye abandi bashobora kuyikora bakabajyana icyo ni ikibazo cy'uburezi cya kane bambajije mesiye yavuze ku bintu bijyanye na itangazamakuru ritavugira leta yego igihugu mu buryo bufatika ngo ni politike ni ikikamara itangazamakuru riri hasi ni politiko wiyo ngende ibaze ngo ugiye kureba muri ngende nabishyira mu buryo icya mbere impamvu nta tangazamakuru dufite gishobora kuvugira leta katuvuge nko muri ibi bibazo tugira n'ubugande ese kubwira leta ushaka kuvugana muri iki kibazo ni itangazamakuru katuvuge n'ikibazo dufite n'ubugande itangazamakuru ushobora kugisesengura bakakiva imuzi hanyuma n'amahanga abanyamahanga bakumva izi za ambasade bakavuga bati uriya niwe ushobora kuba ufite ibibazo uyu niwe ushobora kuba ufite ibibazo cyangwa itangazamakuru ubu turavuga ko u rwanda ruri muri east african community ugiye kureba muri vision 2020 bashaka muri region integration ariko political system imyubakire ya politiki nuko tuyikora hano ntabwo ariko kenya bayikora hano dufite byasaranganye n'ubutegetsi hariya umwe utsinze ajyana byose tuzakora gute political federation system izatoramo ni iyi itangazamakuru ryatemezwa ko tuzasapotinga system yahari mwebwe mudafite itangazamakuru izabavukira muzakurikira n'iby'abandi kubera yuko itangazamakuru ni umurongo ushobora kuguhindura utabimenye abantu benshi bagira ngo ni ibyo bazi ko ari abahanga kuko itangazamakuru ryarabigishije natwe babaye havuga rero impamvu tudafite itangazamakuru gishobora kuvugira leta muri ubwo buryo nuko leta itarabishyiramo amafaranga ntabwo yigeze igerageza kuryubaka icya kabiri ni ikintu kijyanye na politiki ya leta kambabwira uzi yuko bigeze muri self regulation ariyo mugisha ayobora ubu ngubu ushobora kumbwira ko self regulation igihari ngende nshaka kuvuga yuko pe self regulation yarayifuye
kuvuga mu mikorere ugiye kureba mu itegeko bibiri na cumi na rimwe bagaragara mu isezerano ry'itegeko n'ibiri mu itegeko rya bibiri na cumi na gatatu ry'itangazamakuru ntabwo ari byo ari musungu bikora kuva bya bindi bya Antonio Story bya BBC urabona n'uwayoboraga ntuzi ari musitogi yari abifitemo ingufu kugira ngo itangazamakuru kuko ryiyobore afite no kudakorana mu buryo bufatika ubungubu kontenti yose tutabishyize ku ruhande rura niyiyobora kandi impamvu ni ukubera iki ni institutioni z'abanyamakuru zifumbagira nanjye nshyize inzu yanjye hariya hanyuma ubungubu hari abantu bari bateranye bakabafasha ntabafashe mu makubitiko rero noneho batwara neza inzego z'itangazamakuru rero ntabwo zikora nk'uko zagakoze cyane bakijyanye niyo ngiyo politike ntabwo nibaza muri itegeko ry'itangazamakuru rya bibiri na kabiri haba ibyo bise liberalization cyo gutuma dufite ibitangazamakuru byinshi ariko ntabwo higeze habaho ibyo bita media market liberalization amafaranga yo mu itangazamakuru ikigo cy'itangazamakuru politically in control kugira ngo ubone isoko ugomba kwifata neza uje kubaza abangaba bayo kwifata neza no kwigengesera ukavuga umuyobozi ujya gusa ibintu ukabisubiraho udashyizemo ibibazo biragenda n'ibyo ibyo twita self-censorship bivuze yuko ntabwo bivuze ngo umutima ntabwo gusa hari ibyo utavuga hari isije mudakoraho kubera yuko uravuga uti iyi nyikozeho batwara isoko icyanyuma bambajije nanone itumena mikoro konza igihe cyangwa wenda ndangaza ubundi mwanya icyanyuma oke ariko uko mbanze nanasabe yuko zitandukanye mu buryo bwa vision 2020 iterambere yongera mu tugabane y'ibice bibiri hari iterambere iyo bita economic development rireba imibare ubishyize muri abiri utoresheje amafaranga yaba iri mu gihugu cyose hari ukagenda utugabanyamo hariho n'iterambere riri muri iriya vision rijyanye no gutuza demokarasi iby'abantu bumvikanye mu buryo bwa demokarasi hanyuma n'imibereho yabo ugiye kureba muri iyo mibare mu buryo bwa agiregeti u rwanda rugezemo ariko ugiye kureba kuri politiko sisima aho abantu bose bahumeka uyu mwuka umwe ntibatubaka niyo bituma dusize ya foramu foru politiko pati ukaba ubona dufite izi nzego za paramenti nazo kugira ngo zibaze leta biba ari ibibazo ariko biragenda neza nera mikorobonza waruzeho abantu bagomba kuba ushaka ifaranga uraca ku ruhande urareba ugakomakomaho sinibuka neza niba ibibazo bivuze kuko mu gihe kivuga ngo kuvuga ngo RPF kuvuga sisiteme ukajya kuvuga ibintu ugasanga ni ikintu kizira niya sesoshe ngo bafashe gonza abanyamakuru gifite ariko baterere barabiterwa n'iki abenshi ubwo baterere ariko ntabwo yuko kuvuga RPF cyangwa perezidansi zijijwe amategeko arabyemera kandi muzi yuko no muri kampani turajyaga no ku biganiro akabwira abayobozi ko hariyo itagezeho hariyo yagezeho ikibazo ni ingaruka hari igihe hari igihe bivuga ikintu tubigera rwose tubigere hano aho umuyobozi w'itangazamakuru runaka ahita kwiyagamiza akavuga ati ibi ngibi ntabwo ngewe n'umunyamuryango ntabwo dufite aho tubivugira ntabwo bijya kwiyagamiza cyangwa gukuraho netiwaka umuriro ushobora kuba ari mu kubera ko n'ibyo dr kareza yavuze ku isoko y'itangazamakuru itafunguye kandi RPF ifite ingufu yaba muri leta no mu bikorera ni ukuvuga niho ikibazo gikomoka ariko bari nyirizina ntabwo ari icyaha ni na n'inshingano dufite ahubwo nawe yabibanabuzo cyane ubundi se ninde uzatuma itangazamakuru rikora akazi kacu ko kazaharanira njye sinyeka yuko leta cyangwa abandi bafite abanyabasha bazafata umwanya bavuge ngo
Kuri twebwe kubura gukora inshingano.